Mwongiye kwirirwa nshuti bavandimwe, uyu munsi twagarutse tuvuga ku birari by'insigamigani nk'ibisanzwe. Tugiye kurebera hamwe umugani ugira uti ntihasigaye n'uwa kirazira. Uyu mugani abanyarwanda bawuca babonye umuryango washize umazwe n'indwara y'icyorezo cyangwa se watanzwe na nyirigihugu ukarimbuka ntiharokoke n'uw'indamyi. Nibwo rero bavuga bati ntihasigaye n'uwa kirazira. Wakomotse kuri Kidamange cya Rugaju rwa Mutimbo, ubwo hari mu Rwimo rwa Rwogera ahasaga mu mwaka w'igihumbi magana inani. Icyo gihe rero ngo mbere y'Urwimo rwa Mutara Rwogera, Segahindiro yari afite umutoni w'akadasohoka witwaga Rugaju. Bari barareranywe ari abana, barakundana bigeza mu busore n'ubukwerere, yewe n'ubujigija ngo bacyomekanye. Gahindiro yari imutonesheje cyane, ariko ubutoni bwe ntibwaturumbutse ku babyeyi be cyangwa se ngo buve ku bakunzi cyangwa ngo bibe bya bindi umuntu ageze ibwami, ahubwo byaturutse ku mugisha we kuko Gahindiro yamukunze. Se wa Rugaju Mutimbo yari umushumba w'inka z'ibwami zitwaga Ingeyo, ariko atari umushumba waruzi cyangwa abiwazo. Yari umushumba nyine utazwi. Bukeye ibwami batumiza Ingeyo n'izindi nyambo kumurikirwa mu birori byo gukura Gicurasi. Ingeyo zimurikwa n'abashumba bazo, ariko rero nk'abakomeye n'abatoroheje bakaza kuri uko kureba ibyo birori. Abo Mutimbo akababamo, ajyana nabo. Umuhungu we Rugaju abakurikiye, Mutimbo aramwirukana kubwo indagu bari baramuraguriye nyina kimutwite. Bari baramuraguriye ko umwana azavuka muri iyo nda bazamwica kugira ngo hejo atazababera igisare. Ariko rero Rugaju amaze kuvuka, nyina aramwimana amushegaho kugeza igihe amurekeye bakamureka, hanyuma agakura. Gusa amaze gukura baramwandarika kugira ngo azabe ikitamenyekana, he kuzagira umwana uzamugeza ibwami cyangwa se ngo we ubwe ahagere. Nuko Ingeyo rero zigenda zigana ibwami, zikarenga Rugaju nawe ahinguka akomeza kuzoma mu nyuma, naho Mutimbo ntakabimenye akibwira ko yasubiye mu rugo. Zigeze ibwami batangira kuzimurika baziteza urugamba, Rugaju abarahageze azijyamo, Mutimbo amukubise amaso araca. Ubwo icyo gihe inyambo zose zamurikirwaga umugabekazi Nyirahwi Nyiratunga, kuko Gahindiro ngo yari akiri umwana muto. Gahindiro uko bamurika inyambo akareka kureba izo nka, ahubwo akirebera umwana uzirimo akaba Rugaju. Haciye akanya Gahindiro arahaguruka ajya muri za nka, nuko asanga Rugaju ngo babe bakina. Abatware babibonye baraseka bati nimurebe uriya mwami uri muri kirwa inyambo, hanyuma nyine akajya kuganira n'undi mwana, bavuga ko nyine ngo bwari ubwana. Bamaze kuzimurikira ziri kubura zirataha, Rugaju azigendamo, Gahindiro asigara ahagaze mu rubuga. Abakuru bamwe bati ese uriya mwana aragira ibiki, abandi bati data se ko yakabaye umwami none akaba ari umwana. Igihe rero bagiseka Gahindiro araturika ararira, bamubajije ikimuriza ati ndashaka wa mwana twari kumwe. Bohereza abantu bajya kumugarura, ntibari bazi izina rye. Baramuzana bamugejeje aho Gahindiro aramuhobera arishima, baricara baraganira. Bigeze mu Matarama baheza abandi, baheza abatware n'abahungu asigara biru. Rugaju hagiye kumujyana, Gahindiro yongera kurira. Baramurekeraho bituma abo mwiru atyo, yewe ngo aba umwiru adahawe igihango. Akurana na Gahindiro aratona cyane kugeza igihe agabaniye akatsi kepfo na karuguru, ni ukuvuga ko nyine yabaye mutoni cyane kwa Gahindiro. Bukeye Gahindiro aratanga. Nk'uko twabibonye mu migani yacu ibanza rero, umuntu wari umutoni ibwami ntiyaburaga abanzi ibwami. Bakoraga ibishoboka byose bakamwangisha ibwami, yewe bakamukenesha cyangwa se bakamuca. Uyu rero Rugaju nawe yari afite abanzi ibwami, uko byagenda kose ntibaburaga kumuteranya ibwami. Gahindiro amaze gutanga, abanzi ba Rugaju baboneraho kumutamika igihugu, bavuga ko ari we waroze Gahindiro. Mu Banyarwanda bose rero bihinduka nk'impamo, nyiramavugo Nyiramongi nyina wa Rwogera aramutanga, aramwica n'umuryango we wose. Hasigara umukobwa we witwaga Kidamage wari wararongoye mu Basinga b'Abahabwa. Ibwami babimenye nuko baramutumiza ngo nawe aze atangwe apfe. Ahageze Nyiramongi aramutanga, yari atwite rero ngo inda y'Uburiza. Hanyuma abiru n'abakuru bati kirazira nta muntu utanga umugore utwite, bati ahubwo agwa ku gitero. Nyiramongi aranga ati nasemukanye atanze atwite, nimurebe umwami yasize uko angana. Ubwo rero yavugaga ko Gahindiro yapfuye akiri muto agasiga umwami w'umwana. Nuko rero Nyiramavugo Nyiramongi abanyamuzirura ibizira, arenga umuziro atanga umugore utwite ari we Kinabage wakurikijwe umuryango we.
Rubanda rero babibonye batyo bati noneho kwa rugaju harazimye ntihasigaye n'uwakirazira. Uyu wakirazira rero bavugaga n'uyu mukobwa wa Kidamagi wari utwite, byaraziraga mu muco yuko batanga umuntu utwite ngo apfe. Ubwo rero azirura ibizira nyiramavugo nyiramongi, nuko bakagira bati kwa rugaju bose barazimye ntihasigaye n'uwakirazira. Inkuru rero ikwira u Rwanda muri iyo mvugo yahindutse umugani baca natwe turiho dusoma, bagira bati ntihasigaye n'uwakirazira, bakawuca babonye umuryango woretse kwe n'indwara cyangwa se icyorezo cyangwa se warimbuwe n'igihugu, ntihasigare n'uwindamye. Kuzirura ikizira ni ukubahuka icyo umuco wari waragize umuziro. Uwakirazira n'indamye, umurame nyine warokotse amakuba cyangwa se ibyago. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu uyu munsi, uyu mugani twawusabwe na bamwe mu badukurikira. Nawe niba wifuza umugani twandikire hasi muri comment utubwire umugani ushaka tuwugushakire tuzawugusomere. Rugaju rwa Mutimbo rero ni umuntu wavuyeho imigani myinshi, dore ko yari umutoni ibwami. Tuzagenda tumugarukaho mu migani itaha. Niba uri mushya twandikire hasi muri comment utubwire umugani ushaka, cyangwa se ukore subscribe kugira ngo uzajye ugezwaho imigani yacu ku gihe. Murakoze, mugira amahoro Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha.